Ndagira ngo atambona, ndi kubona atambika hariya hejuru gatoya, ndagira ngo atambona. Noneho Sadunda yagiye gutwara umwana ku ishuri kabisa. Sadunda yagiye gutwara umwana ku ishuri, ndagira ngo atambona, ndi kubona ari gutambika hariya. Ndi kubona ari gutambika hariya, njye noneho reka nca ahangaha imbere. Amubona imbere, ndagira ngo rero mugweho gutyo bitunguranye, cameraman tugenda. Ndagira yeah! Oya, none se man kumuciye aho ngaho man, reka we nimbanze kunganiriza Jari Sadu, uri umuntu w'umugabo pe, sinkubeshye, uri umuntu w'umugabo. Jewe naracunze umunsi basi nakubona uvuye gufata umwana ku ishuri. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Oya sireka nongera ngo ikaze abadukurikiranye kuri Manzi Innocent TV, muri kumwe na Nyashye Rwanda rwanya rwakazamura ibyisho by'u Rwanda bagasika mu tondo saa 7 nimugoroba saa matera gake cyangwa saa 1 icare kuri Manzi Innocent TV wirebera ibyinshi byiza tuba twaguteguriye. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Ndanagusaba kujya twandikira muri comment kugira ngo turebe ibyo twahindura cyangwa se ibyo twakongera. Muri iki gihe cya Noheli na Bonane ukeneye gusohokera ahantu heza, Marriott, Serena ndetse no ku Gisenyi, ariko muri ibyo byose ntago wahava udafashe agafoto k'urwibutso. Agafoto k'urwibutso rero ushobora kugafata hamwe na Ni Shop cyangwa se na Ni Yesu Shop. Ni shop nziza cyane ushobora kuguramo telefone wifuza, dufite amoko menshi atandukanye, iPhone, Samsung, Tecno ndetse n'ama Nokia, telefone z'ubwoko bwiza cyane, yaba ama occasion ndetse n'inshyashya, aho ushobora kuzibona rero ku buryo bukoroheye cyane. Ikiza iyo utwaye telefone yacu tuguha garante y'ubwoko bwose waba utwaye, kandi niyo ufite telefone ya Samsung ukeneye Tecno turabasha kuyiguhereza ibintu bikagenda neza cyane, turaguhindurira. Nta handi rero wabisanga, ni Nyabugogo hariya mu mashyirahamwe. Duhamagare kuri 0782 908 508 ubashe kujya mu muryango wawe cyangwa se ubashe kujya muri Noheli na Bonane uryoshye kandi umeze neza cyane. Uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo ndi, uyu munsi ushobora kwibaza ngo ndihe ahantu uri kumbona uyu munsi hatandukanye naho wajyaga umbona. Ngiye muri iki, muri Gitumo, tujyane. Ushobora kwibaza ngo ngiye gutungura nde, kwibaza ngo ngiye gutungura nde, ndagira ngo atambona, ndagira ngo atambona, ndi kubona atambika hariya hejuru gatoya, ndagira ngo atambona. Noneho Sadunda yagiye gutwara umwana ku ishuri kabisa. Sadunda yagiye gutwara umwana ku ishuri, ndagira ngo atambona, ndi kubona ari gutambika hariya, ndi kubona ari gutambika hariya, njye noneho reka nca ahangaha, reka nca ahangaha, uko byasa kose turahita duhurira harambika mama tujyane man, uko byasa kose ninca ahangaha simbura ko uba nahurira nawe hano haruguru. Tujyana, ndagira ngo umutungure umugabo nujya gufata umwana ku ishuri madamu we ntago ahari, ndagira ngo none ndebe nimba ibyo ndi kubona kuko ari ibyanyabyo. Ndebe nimba ibyo ndi kubona ari ibyanyabyo. Kamera we tujyane, tujyane nta ribi nta shitani, siko mbona ntamubonara. Ubu sinayobye Imana. Man, ubu ngubu ntabwo nayobye cyangwa, ariko hano imbere gutya nshobora guhita mubona man. Nagira ngo noneho mutungure byanyabyo. Njye noneho aho yagiye kwifatira umwana ku ishuri ndebe koko nimba ari byo byanyabyo kabisa. Hano ari kumubona se mana yanjye. Gufata umwana ku ishuri ko ndabona ntari kumubona neza, nimba yaje, nimba byagenze bite, sinzi wowe ukomeze kubana natwe tu. Gusa nta kiri cameraman uretse gato, uretse gato ndebe. Dore ngoriya, subira inyuma gato, subira inyuma gato, dore ngoriya, subira inyuma gato, ngoriya se. Sinshaka ko rero nge nshaka ko ahita mbona aka kanya direct. Ko byasa kose muramubona kavuye gufata umwana ku ishuri, Jarike muramubona imbere, ndagira ngo rero mugweho gutyo bitunguranye, cameraman tugenda. Ndagira ngo mugweho gutyo bitunguranye. Bitunguranye bw'amahirwe, banguka ufata umwana ku ishuri, ndagira ngo umugore gutyo bitunguranye. Jarike imeze bite se? Jari ya umva se none se ngo bimeze bite? Jari ngwino unyiganirize rata. Nimba papa adashaka kunganiriza wenganiriza. Jari bimeze bite? Ameze neza. Uvuye ku ishuri se? Mwiziki. None se mani kumuciye aho ngaho mani. Gekanye we nimba wanze kunganiriza. Jari rata mwiziki. Jari twigereye ndabyuye. None se waboretse nkamuganiriza Jari rata nyiganiriza. Sibyo? Jari imeze bite se? Wose hindura inzira. Zose zigera i Roma. Zose zigera i Roma kabisa. Bimeze bite se? Yo. Sadu, uri umuntu w'umugabo pe. Sinkubeshye uri umuntu w'umugabo. Jewe naracunze umunsi basi nakubona uvuye gufata umwana ku ishuri. Yewe shoro umwana wese ukamufata nk'uwawe yewe niko biba bigomba kugenda. None se ndi makuru musaza ngukuyeho nyine ndagutunguye ariko wihangane gahunda zose ubutungura ntubizi cyane mbese gutungura yone nakukuyeho na madamu wawe mugiye ahantu gusura ahantu guke n'iki n'iki umunsi rero nifuje nabwo kugutungura noneho vuba. Mbonye imodoka zose, nta modoka zose mbonye harani zitegereza abana. Zirazitegereza abana ba bene zo nyine. Ntabwo biba byoroshye, uragenda ukajya ucumuramo wawe, ucumuramo ukomeza. Ese ko batamureka ngo agende wenyine? Jari uyu munsi mwiza iki? Umunsi mwiza iki? Umwana azi ubwenge sinkubeshye, urumva umwana ubwenge afite burahagije cyane pe. Ubu ngubu nyine ikintu musabwa uko biri kose cyangwa se ubundi kuko niko bugenda bavuga ngo umwana wese n'uwawe. Abana mukomeze mugende, mukomeze urugendo rwanyu nta kibazo. Nkawe uvuye iwanyu uri gukomeza uragenda, genda iwanyu. Ayo banyine ufata umwana wese. Rero ndi njyewe ntabwo noneho byari wabivuyemo. Ntabwo nabivuyemo uko Imana inshoboza nkabona agashoro ndavansa, mbona agashoro nkora gutya kugira ngo ntabwo njya mbona amafaranga yo kubona icyemezo ntabwo ahubwo mutanabyaza umusaruro. Nubwo byanga zanyatsi numva ngo nyatsi zikaba ziraje akabara arashize cyangwa se ukabura naho byari, ariko niko biba bimeze kubera ko ka business gato kariya niko n'ibigomba gusa. Nta business amafaranga nyine agize iyo nta business ifatika ufite ngo uba ufite n'umuntu ugufasha ku ruhande mukore muri nka babiri usanga yibaye ibindi mbese ndanaciye aho undi nawe agacaho. Kandi nk'uyu mwana ku ishuri batamureka ngo agende wenyine cyangwa aze wenyine, waba agomba kuba hari umuntu mu rugo ujya kumufata. Niyo rero tukagiyemo ako mekinga avuga ko isaha y'isaa sita aya masaha tuba twahageze, hanyuma tukagera gute tukaza gufata umwana mu ishuri. Urumva ushaka gake? Urashaka kurya iki? Ugurira gake. Ugurira iki? Urayagura iki? Ngo mushimire. Bashimira gute? Nawe urakoze. Aso rero urumva reka. Ubundi ikintu nshaka kuzareba ariko ni ibanga ryanjye. Ibanga ryanjye umwana gushyira ibyo birarangiye urugo nicyo bayi ubwo ngubwo sawa urakoze nuko byari bayi bayi ibyo basi ibyo si sawa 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 dukomeze bayi nyine ubwo ngubwo tuzahuza sibyo. So rero reka mushimire cyane wowe wari udukurikiranye hano kuri Manzi Innocent TV. Murabona ko ibyo nifuje cyangwa se namwe mwifuzaga no kubona Manzi akuye he umwana ku ishuri cyangwa se amuvanye ku ishuri, murabibonye. N'ibindi tuzatugenda turushaho kumugwa gitumo gake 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 gake, muzabibona. Wowe urushaho kubana natwe. Reka nkwifuriza impera z'umwaka wa 2023 nziza, ndetse nkwifuriza no kuzagira umwaka wa 2024 mwiza. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.